Good morning, guys. Mumeze mute. Hadi ashizi mense nizo komeze neza na nyumeze neza. Happy New Year. Umwaka twatangiye. Umwaka rero uzabere mwiza, uzabere imigisha, uzabere umwaka ubyiza byose bifuza Imana izabibahe. And uyu munsi rero tugeze muri section yacu y'igikoni. Uyu munsi tugiye kwirwana, turi kubibonane, njye kubereka ibintu byose tugiye guteka. Twahisemo kudasohoka, kutajyana hano, tukaguma hano mafamiye, tuzongeye kubatekera rero. Ndashaka ko muza tukirirwana, nkabereka ibintu byose tugiye guteka. Yeso, nimba uri mushyano ngo uhaye ikaze, nimba uri umusangwa, welcome back. Abatarakora subscribe muyikore nonaha, mukore kuri notification button kugira ngo ibintu byose postinze mujye mubibona mu ba mbere. And mukore like, mukore share, mutere comment iko mwabonye iyi video n'ibindi mushaka ko nzajya nkora, mumbwire muri comment section. Let's get to our video. Yeah, if you to take a mini amafiriti, make any sauce, cocoa, you can have trapish and sauce. Yeah, don't forget to get a little mose to any whatever just couldn't be. Banje gutogosa inkoko kuko ni inyarwanda rero igomba kumeza igatukuta kugira ngo ize koro yamugere ririmo gutogotangiye kuba nkata ibirungo. Thank you.
ibirungo by'umuceri ko hanyuma nshaka kubibamo binini ndongera nkabikatamo akatamo dutoya umuceri no mu sosi ntabwo ndamo ibirungo binini so niyo mpamvu ndi kongera kudukatamo dutoya ko ngiye guhita nteka umuceri ibi nibyo ibirungo byo mu muceri ni gutya mpamvu ushaka ari dutoya uyu rero ni umuceri ngiye guteka isafuriya imaze kumuka ngiye gushyiramo amavuta kubera ko umwana ari buburyo rero niyo mpamvu nashyiramo amavuta menshi nayo ni menshi ngiye kuyagabanya kuko ndateka umuceri muke kuko turi bake n'ubundi kandi umwana arajya kuri bino biryo rero ngomba gushyiramo utuvuta duke cyane nayo ngiye kuyagabanya gusa amavuta yahiye ivamo bya birungo byawe birimo gushya rero Thank you.
Thank you.
ukomeze gufata hasi rero tugereje ko ubutungo bwacu bisa ngiye kuba nkata ibirango by'amafiriti ibijyanye n'akatsiho amafiriti yo ntetse ku mbabura kugira ngo bize guhira rimwe ahiye rero tugiye gushyiramo seleri nishyiramo ubu kugira ngo ihumuremo ko ishyiramo n'ibitunguru mu ita ihumure hanyuma tugashyiramo za spices zacu iyi ni onga iyi onga umuntu ukunda guteka wese ni masi kuba yifite kuko ihumuza ibiryo ikindi irabitukuza niba ukunda ibiryo bitukuye niba utashyiramo sesitomati cyangwa inyanya ukayiteka yonyine igatukura pe then magi black pepper then this Yeah,
ولكن
umuntu yifashe avugira muri video yanjye no kuri Imana ayivugiramo nanjye ndakomeza ndavuga nzi ko ndimo kuvuga umva twikomereze hano itomati zahiye byose hanyuma nshyiramo sesitomate ariko sesitomate nashyizemo nyako nashyizemo nari ngiye gushyiramo niyo onga kandi onga irabitukuza cyane niyo mpamvu rero ntabwo nashyizemo sesitomate nyinshi nashyizemo igice yes aho ngaho rero nari ndimo gushyiramo iyo onga murareba ukuntu bigiye guhita bitukura ewan umva iyi ngiyi yaje ari igisubizo kabisa ku bantu bakunda guteka umva nimba utayifite rwose ntabwo banyishyuye kubamamariza ariko ndabamamarije pe genda uyigure iyi ngiyi ni umuti hanyuma maze kuyishyiramo ndavanga uravanga nyine kugira ngo ibirungo ushyizemo bikore hanyuma aho ngaho ntabwo nashyizemo black pepper kuko uko nababwiye iyo sosi umwana yari buyiryeho rero ntabwo nashyizemo black pepper kuko ntabwo nashakagamo agasenda ya ndavanga rero birangije nshyiramo ya mazi natogoshejemo inyama niyo nakoresheje kuko nta kindi kintu nari kuyakoresha yo nahise mfufitanye ashyira mu sosi ya iyo niyo sosi rero aho ngaho ariko yari ifashe cyane nagombaga rero kongera mu tundi tuzi yes rero nshyiramo andi mazi hanyuma ndabireka biratogota ariko murabona yahonga ko yabitukuje niyo ndeka gushyiramo inuza sesitomate nkayishyiramo yonyine biratukura kandi iriya ni tomato rero ibi bimeze nk'aho washyizemo nk'inyanya cyangwa se sitomate niyo utayishyiramo njye nuko nkunda ibintu bitukuye cyane niyo mpamvu nayishyizemo aho rero nari nangiye guhata imyembe ya ji yo gukora ji kuko umugabo wanjye agakunda ariya maji y'inoza iyo bagura yo mu nganda ntabwo yakunda kandi ntabwo anywa inzoga rero mba ngomba kumukorera akaji kari fureshi ya nanjye kumukorera mango iyo ni imyembe rero nari ndimo guhata ngiye gutangira gukora nyine iyo ji ariko imyembe nayo mfite yari mibi irimo imizi ni twa twembe dutoya ariko nyine yari iminini yatwo irimo imizi rero niyo mpamvu ubona byari byanze kuyigira kuyikura ku rubuto kwari uguharura ya nibyo aho ngaho nari nyijyanye ngiye kuyiburendinga n'ibindi nyine kugira ngo ize kuva mu ji nshyiramo amazi maze gushyiramo amazi ndapfundikira ndaburendinga rero impamvu nashyizemo isukari ntago akunda isukari niyo mpamvu atanywa n'ariya maji yandi ya ndaburendinga nshyiramo ikiyiko rero kugira ngo ndebe ko ifashe cyangwa idafashe ako n'ubundi kubera yari ahari arimo kumbwira ngo ikirahure birangira n'ubundi nyikoze ifashe cyane
Yes, and that's it, guys. Maybe give it what it's in. My filipti, umucheri. I'm trying to get a good result to call. My even a quiet way. Isosi, lasagna, ma, g, mad on the other side, my fork and everything. Gucci and the boys. Aho ngaho twari tugeze ku meza ndimo kwarurira umwana kugira ngo mbanze muhe ababyeyi twaragowe pe tubanza guha abana mbere yo kurya. Aho ngaho rero nanjye guhereza umwana ibyo kurya ariko yari yanyatseje imbere mbanza kuyimuha abanza kunywaho gakeya yari afite icyaka ngira ngo rero mpita muhereza ibiryo byamuryoheye nawe yabikunze ya ibiryo bye rero dusigaye dusangira kuko yarakuze yamaze gukura pe ya twese twari tugiye ku meza rero aho ngaho n'abandi bose bari batangiye kurya and babikunze aho ngaho nanjye nari ndi kuyarurira ku mwana yari ameze nk'utangiye guhaga yatangiye guhaga rya gahoro ya twamuhaye rero ikigufa ahugiraho iyo nta kintu ahugiyeho adutesha umutwe rero twamuhaye ikintu abafashe yaho nari ndi kuyarurira nanjye ngo njye abafudizi muri hehe ngo njyewe nkunda ibiryo pe so aho ngaho rero nanjye nari nangiye kurya abandi bari batangiye kare and mbashyiramo ji banywe rero nimba wakunze video irayikinge wisharinge ku bandi utere komenti y'ukuntu wayibonye n'uku n'ibindi naza gukora ubutaha and nageze ukande kuri notification button kugira ngo ibyo nzajya posting ujye ubibona mu wa mbere so mumpe n'izindi idea rero z'ibintu najya nshyiraho z'ibintu najya nkora bitandukanye hari video mwansabye iyo ngo ya love story yanjye nzayibahereza n'izakurikiraho n'indi mwansabye y'ukuntu nirirwa mu rugo iyo niriwe mu rugo ukuntu biba bimeze nayo nzayibahereza izakurikira iyo ngiyo ya ibintu byose muzajya mutsaba nzajya mbibakorera ya aho ngaho rero nayo ndimo kuryangayiriza n'umwana umwana wanjye yarakuze mana hanyuma arumva nishimye pe aho ngaho rero nayo ndimo kumugaburira ariko yanze kurekura ji iyo utamurishije murimo gutera sitori ntabwo wamukira pe aho ngaho noneho yari afite n'ibitotsi nkamuhereza ji nkamuhereza ibiryo akinywera ji yaramaye ngo nanjye nkweho nkunda ukuntu akunda gutanga iyo ari kunywa araguhereza ngo nawe wimereho that's it iyo niyo video nari mbafitiye uyu munsi bye thanks for watching.